Twebwe Abanyarwanda twahisemo ubumwe, twahisemo gusigasira imiyoborere itubereye, twahisemo kureba kure. Inkiko gacaca zaciye imanza zisaga miliyoni ebyiri zirebana na jenoside mu gihe cy'imyaka icumi gusa. Urwego rw'abunzi rwakiriye imanza zirenga ibihumbi 39 mu mwaka wa 2014 kugera mu mwaka wa 2015. Kuva mu mwaka w'ibihumbi 2001 abahoze muri FDLR barenga ibihumbi 10 basezerewe mu gisirikare banasubizwa mu buzima busanzwe. Ageze hano mu bihumbi 2012 tuza hano mu ngando baduha amasomo kugeza ubwo twarangije tuja mu giturage turiyentegra ubu ku buryo rwose hanze tumaze kugera kuri byinshi abana bariga baravurwa nta kibazo bafite mbona n'akazi ka leta ubu nkaba nshinze umutekano hano mu murenge wa Busogo akaba nje uhagarariye Daso ngira ngo abanyarwanda hafi ya bose bari kwisanga muri Nyabarongo kuko intimba kuko nta muntu ubasha kureba intimba mu mutima w'umuntu none we agacaca babashije kutubwiza ukuri barirega neza bamarayo nkubu nabona nze umuntu wantemye nararebaga ngo tubaze ngo bangu ngo tubaze barantemye ariko maze kumubona ku buryo n'ubu ngubu tubana bose nta kibazo muri gahunda zacu tuba turi kumwe mu by'ukuri Alisa nagize amahirwe duhurira muri asosiyasiyo ngeze aho mbwira uyu nguyu Alisa nti ndashaka kukugira icyo nkubwira muvana mu bandi sinzi ukuntu byagenze mugereje hafi ya ku gahuru sinzi ukuntu nahise mpfukama hasi manika amaboko ndamubwira nti ndagusaba imbabazi kuko ari njye wagutema kuko nari mbirwaye igihe kinini ubwo arambwira ati nguhaye imbabazi n'imana iguhe imbabazi twebwe abanyarwanda twahisemo gusigasira imiyoborere itubereye u rwanda nicyo gihugu kirangwamo ruswa nke muri afurika y'iburasirazuba u rwanda rumaze guhamya igenamigambi rishingiye ku mihigo itegurwa abaturage babigizemo uruhare rusesuye kuva mu mwaka w'ibihumbi 2003 abanyarwanda barenga igihumbi bahurira mu nama y'umushyikirano aho baganirira hamwe n'abayobozi ku iterambere ry'u rwanda nyakubahwa perezida wa repubulika ndabashima cyane byimazeyo ko mwaguye ubwenge bwanjye mukaba mubona ko ndi umugore ubereye u rwanda uhagarariye imbere y'abaturage n'imbere yawe nkabasha kuvuga ijambo rikomeye imana ibampere umugisha nyakubahwa perezida wa repubulika njyewe ntabwo nabashije kwiga nubwo mubona aho ngejeje wagira ngo nize kaminuza ubu mfite abana bize kaminuza kubera imiyoborere yanyu myiza abana babiri ubu iwanjye hari televiziyo aho ugiye hose mba nkureba mfite imyaka 52 ariko wagira ngo mfite 45 nyakubahwa perezida wa repubulika mfite n'abandi bana bari kwiga muri nyanza tekinisikoro bageze mu wa gatanu urumva ko n'agafaransa ngerageza kukavuga cyane mu mwaka w'2008 nibwo nahawe iyi famu nyihabwa mu buryo bwo gusaranganya ubutaka aha hahoze ari amafamu y'abasirikare hari hekitari 30 tuhabona turi abantu 6 umwe hekitari 5 nk'abaturage natwe tumaze kureba kure nicyo cyiza cya demokarasi ubuyobozi bwegerejwe abaturage ubwo umuyobozi nyine waje akatubeshya akavuga ati mpize ko nzabaha ivuriro ntikaba ritaraboneka umunsi nagaruka kwiyamamaza ntajwi twamuha tuzamaza bya bindi wahize ko ntabyo wakoze uzongeraho n'ibindi ushobora twebwe abanyarwanda twahisemo kureba kure umuryango w'abibumbye washyize u rwanda ku mwanya wa mbere ku isi mu bihugu byihuta mu iterambere u rwanda nicyo gihugu cya 5 gitanga ingabo mu muryango w'abibumbye mu bikorwa byo kubungabunga amahoro ku isi guhera mu mwaka w'ibihumbi 2000 umusaruro w'imbere mu gihugu wikubye inshuro zirenga 6 uva ku madorari 220 ugera ku madorari 718 nabaga muri canada namaze y'imyaka 20 nk'impunzi nkaba naravuye muri canada ntashyiye umwaka ushize naje gushinga kompanyi muri IT dukora application telefonike ituma aba diaspora abanyarwanda baba hanze bashobora gupera bene wabo ahangaha mu rwanda umuriro amazi amashuri cyangwa se na airtime ubwo rero igihugu kitarimo ruswa kirimo umutekano nabonaga nta mpamvu yindi yatuma isigara hanze nitwa nk'impunzi
kandi ifite igihugu gitunganye. Je suis paniqué, c'est pourquoi j'ai couru pour venir ici. J'ai dit mais ce sont des gens qui nous donnent le coup de main dans le pays, mais est-ce qu'ils sont en train de partir? Mais comment qu'allons-nous faire? Et hier j'ai vu les autres contingents qui reviennent pour les changer, c'est ça qui m'a soulagé. Abenshi njya kumva umva batuzaho amateka mabi harimo nka genocide ariko icyo gihe tugize amahirwe twazamura idrapo rero tukari indirimbo y'igihugu ahantu hatandukanye hirya no hino. Icyo gihe ibindi bihugu bibona yuko atari rwa Rwanda rwa kera ari Rwanda rushya rushoboye byose. The body of Rwanda was tortured, was assaulted, the body succumbed, but the spirit never did. It is that spirit that should fight on, and that spirit will never and should never be defeated.